Wari uzi ko amahembe y'inzovu n'ay'inkura arusha agaciro diyama na zahabu na kokayine? Cyangwa se wari uzi ko igikeri kimira ibiryo gikoresheje amaso yacyo? Dinosaur ntizishwe n'ibuye ryaguye ku isi, ahubwo zishwe n'inzara n'ikirere byamaze imyaka myinshi cyane ku isi. Nubwo inyamaswa nyinshi zirira zikazana amarira mu maso, gusa ibiremwamuntu nibyo birira bibabaye. Izindi nyamaswa zizana amarira mu maso ari ukoza amaso. Ese wari uzi ko iyo Bill Gates atagurisha imigabane ye muri Microsoft aba afite amadolari 630 biliyari z'amadolari y'Amerika? Ese wari uzi ko intambara y'isi yarwanye guhera muri 39 kugeza muri 45? Niyo ntambara yishe abantu benshi cyane ku isi. Intambara ya kabiri y'isi iri ku mwanya wa gatandatu mu ntambara nyinshi zishe abantu ku isi. Icya mbere cyagurishijwe ku interineti si imyenda, ibiryo cyangwa se ibitabo, ahubwo ni ikiyobyabwenge cya marijuwana. George Washington niwe perezida wa mbere wabayeho ku isi. Gusa igihe yatorwaga, Abanyamerika ntibari bazi uko bamwita, kuko yari we muntu wa mbere wari utewe kuba perezida w'igihugu. Akaba ari we Munyamerika wa mbere wabonye amajwi nta n'ishyaka ahanganye naryo. Igitangangurirwa cy'ikigabo gifite ubushobozi bwo kumenya abatangangurirwa byose byaryamanye n'umugore, gihumurije ku ndodo zacyo gusa. Umubumbe wa Venus wizenguruka buhoro cyane ku buryo umunsi uruta umwaka. Uyu mubumbe ufata iminsi 225 kugira ngo uzenguruke izuba. Ijoro rimwe ry'uyu mubumbe ringana n'amezi 4 hano ku isi. Igihe bisanzwe wihuta udahagaze umunsi wose amasaha 24, byagutwara iminsi 700 kugira ngo uzenguruke isi yose. Fingerprint z'urukumwe rwawe nta n'umwe muntu n'umwe muhuje ku isi. N'iz'ibikumwe byawe nazo ntabwo ziba zihuye. Bitewe n'agace Ubuyapani buherereyemo, iki nicyo gihugu gikora imitingito myinshi cyane. Habera imitingito 250 ku munsi. Gusa imyinshi ntiyumvikana. Rinete ya mbere yakorewe mu Bushinwa mu kinyejana cya 12. Usibye kuba yararindaga abantu imirasire y'izuba, n'abacamanza bayakoreshaga mu kurinda amarangamutima yabo. Igikeri kimira ibiryo gikoresheje amaso yacyo. Gusa igikeri iyo kimaze kubona umuhigo wacyo, gisunika umuhigo wacyo gikoresheje amaso yacyo. Igikeri kinywa amazi kiyakishije mu kanwa, ahubwo gifite maji gikoresha kiyakura gikoresha umubiri wacyo. Impamvu amahembe y'inzovu n'ay'inkura ahenda cyane, kuko abenshi bayakoresha mu miti gakondo, bikaba n'ikimenyetso cyerekana ubukire muri Vietnam. Abanyaziya bo bizera ko akiza uburozi, tefayide n'izindi ndwara nyinshi. Kugeza ubu amahembe y'inkura agura amafaranga 70 miliyoni z'amafaranga y'u Rwanda.